hari umunsi Imana izakurakarira, hari umunsi Imana izaguhora ibibi ukora, ibintu ukorera aho batareba, ibintu ukora uri umutambyi, ibintu ukora uri umukozi w'Imana, imigambi yo kumanywa na ninjoro itanejeje Imana, Imana izaguhora kuyigomera, izayiguhora. Turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turabashuhuje mwebwe mukurikiranye Kwizera Yesu TV aho muyikurikiraniye hose. Turabashuhuje mwebwe mukomeje gukora subscribe, mugakora share ndetse no gukomeza kwandika kuri comment inama n'ibitekerezo byanyu, turabibashimiye. Reka turebe ahangaha ko muhanuzi witwa Hoseya, turebe ku bice byaho bibiri umurongo wa 15. Nzamuhora iminsi yamaze yosereza ibigirwamana bya Bayali mibavu, yambaye impeta zo mu matwi n'inigi, agakurikira abakunzi be naho njye akanyibagirwa, ni ku Uwiteka avuga. Nagira ngo tuganire ku intego y'iri jambo, nkubwira ngo Imana izaguhora kutayuba, uzabizira burya. Imana ibaho umugisha cyane. Nagira ngo mbwire abantu ngo nubwo mubona Imana icecetse ariko hari igihe izahora abantu kutayubaha no kutayikorera. Nubwo ubona ntacyo baye, nubwo ubona nta kibazo ufite, nubwo ubona nta stress, nubwo ubona nta ngaruka uri kubona izo kudasenga, ukaba umaze imyaka 10 mu isi, imyaka 20, ukaba umaze imyaka 30 udasenga, utajya mu nzu y'Imana, udakorera Imana, ariko nagira ngo nkumenyeshe ko Imana izaguhora iminsi umaze wonsereza Bayali mibavu. Nashakaga kubwira abantu ngo icyo kintu mugiteho, mugikurikirane kandi mugihoze ku mutima, umenye yuko atari uko bizarangira, umenye ko bitazarangirira ahangaha, umenye ko Imana itazaceceka iminsi yose, umenye yuko Imana ibyo ukora ibireba, kandi umenye ko Imana ibyo urimo ibyitegereza, rero izaguhora iminsi uzabaho yose wokereza Bayali imibavu, ugakurikiriza n'izindi mana utigeze kumenya, ukibagirwa umuremyi wawe, ukibagirwa Imana yaguhanze, ukibagirwa Imana yagushyizeho, ukibagirwa Imana yakuzanye mu isi, ukibagirwa Imana igucungira umutekano ku manywa na ninjoro, ukibagirwa Imana yaguhaye igishoro, ukibagirwa Imana yakurihiriye amashuri, ukibagirwa yaguhaye umugabo wari warashobewe, ukibagirwa yakubakira urugo abandi zirimo zirasenyuka, ukibagirwa Imana yaguteje imbere, ukibagirwa yagukuye mu gihombo, ukibagirwa yaguhaye akazi, ukayibagirwa ukayitera umugongo, ukabaho mu buzima bwo kudasenga no kudashima. Nje kukubwira ngo Imana yo mu ijuru izakwishyuza ukuntu wabayeho wosereza Bayali imibavu, ugakurikira ibigirwamana. Ngo hanyuma warangiza ngo ukikubitaho ahubwo ikirungo, ukikubitaho amaherena, ukikubitaho impeta zo ku mazuru, niryo jambo twasomye, ukishyiraho ibirungo, ukishyiraho fresheri, warangiza ngo ukajya kwirebera abakunzi bawe ngo ariko njye ukanyibagirwa. Imana irafuha kandi reka ifuhe ni mu gihe Imana yakugize ukuri, Imana yakongereye imyaka yo kubaho, Imana yabaye mu ruhande rwawe, Imana yakurwaniriye intambara, Imana yagushyigikiye mu buryo bwose, ikakurengera mu buryo buteye ubwoba, ikakwitaho, ikakuzirikana, ariko ukaba ugeze mu rwego rwo kubaho utazi kuyishimira. Mu gitondo nta Mana wandinze, nimugoroba nta Mana wabanye nanjye, ubuzima bwawe bwose nta ndagushimye, Mana wanyishyuriye amashuri nta kuyishimira ko yaguhaye akazi abandi ari abashomeri, nta kuyishimira ko wicaye mu rugo abandi bazikoreye, nta kuyishimira ko yakurokoye abandi barapfuye, nta kuyishimira ko utari muri gereza abandi bafunze, nta kuyishimira ko yakugaburiye abandi bashonje, nta kuyishimira ko yaguhaye abahungu n'abakobwa abandi barabavuze. Twasomye ijambo rivuga ngo nzaguhora iminsi wamaze wokereza Bayali imibavu, ngo maze ukambara impeta, ngo izo ku mazuru n'izo ku maguru, ngo warangiza ngo ukagenda ukisangira abakunzi bawe nanjye ukanyibagirwa. Ni ijambo ry'Imana twasomye.
narinje kukubwira ko Imana izaguhora iminsi wamaze utayikorera, Imana izaguhora iminsi wamaze utayisenga kuba utarayihaye agaciro, Imana izabiguhora. Niyo mpamvu Uwiteka avuganye nawe muri aka kanya muri iyi saha ngo nuhindura imirimo yawe, nuhindura imico yawe, nuhindura imyitwarire yawe, Imana izaguhora kutayisenga, izaguhora kutayubaha, izaguhora kutayicira bugufi, izaguhora kutayizirikana, izabiguhora. Reka nkubwire, nubwo ubona ubikoreka kwihorera ukabaho nk'umuntu utagira umugenga n'umutegeka ikakureka, ariko hari umunsi izabiguhora. Nibyo narinje kugutangariza aka kanya. Mureke mbabwire, umugabo witwaga Akani yakoze ku byashinganywe agira ngo Imana ntizabimuhora. Ubwo abandi bari ku rugamba aragenda ajya gupakira amafeza n'amazahabu kandi Imana yabimubujije. Imana yari yavuze ngo ibyo muzakura kuri nibyo muzakura ku rugamba nibyanjye muzabijyana mu bubiko bw'inzu yanjye ntazagira ukoraho. Ariko Akani yigira umunyabwenge agira ngo Imana yamuretse, aragenda ajya kubitaba mu ihema aho yabaga, arabitaba araceceka neza agira atya, yigira nk'aho nta kintu yakoze. Hanyuma ngo Imana iragenda yica abagabo b'Abisiraheli nimba ari 35, irabica ibicira ku rugamba ngo Yosuwa ararira araboroga arataka cyane. Haravuga ati Uwiteka iki kintu dukore ni igiki? Ahubwo Uwiteka ari yaje guhora kuko bari bakoze ibyo Uwiteka adashaka bamwibagiwe. Ariko kandi ikintu cyaje kuba Uwiteka yabwiye Yosuwa, yaramubwiye ati genda uteranye imiryango y'Abisirayeli uko ari 12, ndagukorera ubufindo, ndakwereka ikintu cyatumye ndakara umurandura nzuzungana kuna nkabamarira ku rugamba ngo ubufindo bufata kane. Uwiteka ategeka ko bicwa ngo barapfa n'imiryango yabo n'ibyo bari bafite. Bibiliya ivuga yuko ngo byose byari byahumanye. Imana irahora. Hari umunsi Imana izakurakarira, hari umunsi Imana izaguhora ibibi ukora, ibintu ukorera aho batareba, ibintu ukora uri umutambyi, ibintu ukora uri umukozi w'Imana, imigambi yo kumanywa na ninjoro itanejeje Imana, Imana izaguhora kuyigomera, izayiguhora kutayitinya, izaguhora kutayubaha, izabiguhora umunsi umwe. Ananiya na Safira, mwamenye amakuru yabo. Ananiya na Safira ngo bemeye ko bajya kugurisha ubutunzi bwabo, babyemera nta muntu bahase. Ngo Ananiya araza abeshya ibiguzi bitari byo, ngo umukozi w'Imana abwira ati ibi bintu uvuga ni ukuri, aravuga ati ndakurahiye niko nagurishije, aramwa ngo kuko utavugishije ukuri intumbi y'abaguye aho aka kanya bwira abagabo ati mujya gushyingura. Safira nawe abaraje aramwa ko niko Safira ibiguzi mwagurishije umugabo yavuze ni iby'ukuri, umugore afata n'umugabo we gukora ibyaha. Bakomeza kubabaza Imana, barimo barabeshya. Imana irarakara, umuhanuzi umukozi w'Imana abwira Safira ati umugabo wawe yabeshya itagwa hano, ubu tuvugana bavuye kumushyingura, dore ibirenge by'abavuye kumushyingura. Nawe yikubita hasi baragiye, nje kubabwira ngo Imana irahana. Wikidegembya ngo nateye inda abakobwa benshi ariko nta kibazo nagize, ngaba abo wazikuriyemo, abo wihakanye ngo siwe wabateye inda, ukajya wimura aderesa buri munsi, ukabuvuye muri geto ujya mu yindi, uhindura ngo kugira ngo batazahagufata. Imana ukabikora ikakwihorera, ugakuramo inda ikakureka, mukaba batinganye Imana ikabihorera, mukayigomera ikabareka, mukicana ikabareka, mukagambana ikabareka, mugafunga ngishanye kabareka, mugashyirishanyamo ikabihorera. Umunsi umwe izaguhana, niko yavuze. Utereka njye mbatera inda sintwita, nta n'igise njyaho. Bana b'abakobwa ukabamara, ukabakura mu ishuri, ukabambura ababyeyi, ukabatera gutoro, ukabatera imyangaro, ukabangaza bakava mu mashuri. Amarira y'ababyeyi baba azagukurikirana ibintu uko ruzaba ubireba. Aze mujye mwirirwa mwidegembya ngo mwaragafashe ngo Imana yarabaretse. Hari umunsi izabavumbukana nk'intare y'igisore ivumbukanye umuhigo, Imana izabagirira nabi.
urabikora nka kwihorera ukibwira ko muhanye nawe ngo iminsi wamaze woshereza bayari imibavu ngo nzayiguhora mana ibahe kugarukiraho mugeze mureke ubugome n'ubugambanye mureke ubusambanye mureke ibyaha mureke kugirira nabo abantu mureke ubuhemu n'ubugome mubireke mureke gukomeza gukora mu jisho ry'Imana ntago ndi butinde kuri iri jambo nje narinje kukubwira ko minsi wamaze wosereza bayari imibavu minsi wamaze udasenga udakizwa narinje kukubwira ko Imana izabiguhora niryo jambo nari nkuzaniye Imana irahana Mana ngo yitegereza ubugome bwaberaga I Sodoma ni Gomora ireba ukuntu abagabo baryamana n'abagabo ireba ukuntu abagore baryamana n'abagore bagenzi babo irabitegereza ibona ubusambanyi bunuka buboze hanyuma ngo bageze ubwo ubusambanyi amarare abarenga bageze ubwo bashaka gufata abamarayika ku mbaraga Imana irirahira iti nzabarimbura Imana irazihungisha umugaragu wayo iramubwira iti ngwino uve muri iki gihugu ngiye kubarimburira amabi yabo bakora Imana ihungisha Loti ngo mukaroti kubwo gusubira inyuma arangeje ngo ahinduke inkingi y'umunyu ariko rutarakomeza Aburahamu Imana iramuhungisha Imana itugirire neza nyamuneka nimuze duharanire kuba abantu beza Imana itwishimire bagikora nka kwihorera kababaza umutima w'umugore wawe ukamuca inyuma akabibona ukamubwira uti namaze ukajya umurya umutima ukamubabaza ukamubangamira bikagera ku igufwa ry'Imana Imana izaguhana bintu ukorera umugabo wawe nubwo abantu batabizi ariko Imana yarabyitegereje musa umwe izaguhana bintu ukorera butabyaye ibintu ukorera mu kazi za ruswa waka abo wirukanisha ubabeshyeye yewe we nje kukubwira ngo iza guhana tujye gusenga ca bugufi Imana itaraza kunywa inzoga gahekenya tungurusumu Imana se kwimenya umuhumuro wa tungurusumu n'uwe inzoga zikubitandukanye Imana se kwibizi ya Imana iza urutonde rw'abana wabyariye hanze ye uba bana bafite amarira yuko batazi base ariko ndakubwiye ngo abo wabyaye ukajugunya Imana izagukurikirana tujye gusenga Imana nziza tanga imbabazi ku bantu bawe tanga imbabazi ku bana bawe tanga imbabazi ndaguhenda henze baba barira iby'ubupfu n'ubupfafa bakoze baba barira iby'ubupfayongo bezu batunganye bagirira imbabazi ndaguhenda henze bagirira imbabazi ndakwinginze rambura ukoko kwawe kw'imbabazi wuna muri cumu mwami tanga imbabazi ku basambanye tanga imbabazi ku bicanye tanga imbabazi ku bagutaye tanga imbabazi ku baguhemukira tanga imbabazi nda basengeye babazi z'Imana zibatwikire babazi zawe nizibagendeho babazi zawe zibakurikirane babazi zawe nizibazigame ndabasabiye mana urakoze cyane uwiteka nyaguhora ku ngoma Imana neza yawe nibabeho kandi kurengera kwawe kubakurikirane cyubero n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo amen ndabashimiye cyane kubwo guca bugufi mu gahindura imigambi mibi mukiga gukorera Imana no kuyubaha bifurije amahirwe masa yo guhindukira no kureka kubabaza Imana nimero zanjye ni 0785426688 mahirwe y'Imana nabe kuri mwe mu izina rya Yesu amen.